Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Reka nizera ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane muherereye bose, nizera ko mukomeje kugira amahoro n'amarwe byo mukora, kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe aho muri hose. Mukomeje gusuhuza mwese mudahwema kudukurikira no kuduha ibitekerezo bigiye bitandukanye, ndetse no kutwereka ko ibyo tubagezaho muba mwabibonye, kuko muhita muduha comment, mugahita muduha ibitekerezo by'ukuntu ibintu byagenda. Byumvikane ko byanze bikunze mwa mwadukurikira, niyo mpamvu dukunda guhora tubasengera kugira ngo mujye muhora mubona ama megabyte yo kubasha gukurikira ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Nibisanzwe rero Shobari Tupac Familia ya Indiyoni ya RTV. Hanyuma ngira ngo tumaze iminsi tuganira, tumaze iminsi tubona byinshi, tumanabese twacitse ururondogoro benshi, hari bita ururondogoro, ururondogoro aruzi gucika ururondogoro, gucika ururondogoro nka gute nka gutyo nyine ni ukubura iki umuntu avuga nyine ukaba umuntu akaba yashobewe, nanjye meze nk'uwashobewe. Noneho tumeze nk'abantu nk'inzuki zaguye minusi, inzuki ziri muri ya nzu yazo mu mutiba, inzu yazo bayita ngo iki, mu mutiba cyangwa se umuzinga cyangwa se rojoma, rojoma d'inzuki iyo zaguye muri kubisega. Yego nibyo, iyi nzuki rero zaguye minuze zihita zigira gute, zihita zikonja, ntabwo ziba zikibasha kuvuga, nanjye bivuga ngo kuduhira. Yego, ariko byanze bikunze hamwe n'Imana ibintu bigenda bijya ku murongo. Hanyuma rero ari benshi mwagiye mutanga comment ku biganiro mwabonye twakoze bifite aho bihuriye na Sumaya, hari benshi mwanyandikiye, hari n'uwambwiye ati rwose wakabyara we gerageza uhamagare mama mudogo wa Sumaya aze agira ukuntu atwingingira umuntu, agira ukuntu abigenza, agira ukuntu abigenza gutya. Ngize amahirwe rero amanuze ababyamanuze, ejo umuntu barampamagaye. Hanyuma rero ubwo ngubwo ariko reka tubanze twakira umuntu dufite kuri kamera zacu. Ni ubwa mbere mumubonye? Nayo ubwa mbere mumubonye, mbona wagira ngo yakonje. Bwa mbere nyine mbonye uyu munsi. Wowe uraseka shapu. Oya, ubundi najyaga nkubona nyine mbona. Wibye byo guseka. Najyaga nkubona ufite akantu k'akamurare. Nkonde ubu ngubu ndabona. Shapu, ubu ntako mfite nyine, nanjye nabaye nka za nzuki wahoze uvuga. Wapi? Nta kamurare. Ubu nta kintu gisekeje mfite. Ngaho aho ngaho nacyo ubanza usuhuza abantu, hanyuma ubundi. Ndabasuhuje cyane abakunzi ba RTV. Amahoro y'Imana agume muri bo. Yego. Ariko ngo wari waratsimbye abantu ngo ntituzababone. Batsimba nese we, hamwe bwari umuntu wabatsimba abantu koko shapa? Ko no mubimbabaje nabyo birimo? Bibize. Wajya umushinzwe kwirwa muhengereza abantu, nta kirenge cy'umuntu giciye. No mu bantu batuma dukonjera namwe abanyamakuru mwa murimo. Gute se? Ntabwo mutanga amahoro. Ariko buri hari ikarembure wahatekereje ute? Niho hari igitekerezo cyo kujya. Natekereza ko ari nawe wagiyeyo, kuko ubwo niwe wagiyeyo. Oya da, ntabwo ari njye pe. Umuntu yatekerezaga nyine ko ari ahantu kuresha utagera. Nawe narushywaga n'ubusa n'ubundi ni hahandi. Ariko mwari umva wari wabatsimbye ni ukuri pe. Batsimbe se shango amahoro aboneke? Byose ni ibyayo. Byose ni. Najyaga numva abantu bavuga ngo umwana ngo uri bupfe ngo niwe wamuha kigozi. Waranga agapfa arayinywa yayimara agahita agenda. Yanayinywesha. Nanjye rero nibyo byagiye mbona. Mbona ariko byangendekeye. Kigoza akanga agahenuka. Aha, hanyuma rero kwanza wa TV reka twakire mama Mia nanone. Ni benshi nyine bakomeje kumbwira ati muduhamagarire, kuko nagiye naganiriye na Sumaya nyine nagiye kumusura. Nako naza ruko. Wagiye kumusura ariya gutumiye. Nako naza ruko. Wanamumenyesheje. Oya, ega njye mva nyine kuko navuga nagiye kumusura njye wabwo yaranyihamagaye, iwe yaramamagaye amamagaye, numva ari gusakuza cyangwa ati ndakwinginze vayo undebere ibintu byambayeho, ibintu biri kumbaho babareruzi urumva. Noneho ndangije ndagenda, arandangira turacangaha, umanukangaha umugeraho ndahamenya, aravuga ati namaze se ko mwari mwanze kwatwereka, none kwampamagaye ati n'ubundi nta kintu tunamira. Namwe mubaho, nubwo yasaze kubera ibibazo afite nawe uramusaze. Gute?
se warugiye gukora iki niwe yamamagaye kugira ngo utunge yo kamera mbese oya nge niwe wamamagaye ambwira ati none naki ntukiramira wagiye uhuruye n'amakamera eh yeye yamwe so ntago ugisura ndafite kamera ya kandi rwera amamagaye ngo uzuyizanye yego pe ariko imyirwe yari ariko mbwira ibyari byabaye bukeye bwaho ngo hari hari abanyamakuru ngo bagiye ngo bamugwaho cyangwa hari abanyamakuru ngo bagiye ngo abona ngo barahageze eh barahageze ngo baragana nabo nago nyine nibo batumye aherekana nyine ahita nambwira ati nawe vayo n'uwundi nta kintu tukiramira hanyuma ngerayo abaranganira Yesu ma yarambwira arambwira gukuringa ibintu bimeze gutyo na gutyo ahita mbwira ati ubu ngubu mfasha umwanzuro udakuka safi ndamutaye ngiye kwigendera anambwira ati se none se uramutaye bimeze gute arambwira ati rwose nuko bimeze arangije rero abantu bose bamaze kubibona bahise bambwira besi ati rwose gerageza uvugishe mama mudogo we akomeza mwinginge buriya wasanga yenda safi ari ikibazo afite gutyo na gutyo rero niyo mpamvu yarambwiye ngo uhamagare none ngize Imana mbona urampamagaye nawe none se muri make waba waramenye ibyo safi yakoreye Sumaya Sumaya arampamagara bimbwira niyo mpamvu ubona ubona akonje maze kurambirwa kuvuga kuri safi nyine naruhiye ubusa nanjye noneho bigeze pa ubu ntabwo ndi ku ruhande rwa safi baseka none se rero nakubwiye ngo ni nka wa mwana nyine uhenura ntuze bibero ya kigozi akagenda nawe niko yabaye ntago rwose ndi kuri safi kuko nabanje kugira ngo wenda ararwaye ariko kurwara kwe birakemangwa gute ushobora kuba ari muzima ahubwo ni imitwe imitwe yize kugira ngo ajya agira umugira imbaza avuga ngo ararwaye parara ariko ntabwo arwaye mwese Sumaya yaguhamagaye akubwira ngo iki muri make yamuhamagaye ambwira ibibazo yahuye nabyo cya mbere yambwiraga ngo abanyamakuru yabonye bamugeraho mbwira ati hantu wagiye kumpisha rwose ngo mbone amahoro nabyutse mbona itangazamakuru uringuyo ngo ninde se warirangiye ati nanjye ubu ntago munsi ariko ndakeka urazi wa mukobwa uri guteza ibibazo safi harya ngo yitwa ndetse mashaka no gufata izina rye mu mutwe ntuza hayikuvuga ni nyirabukwe wanyu ntuza umukwe wanyu umukwe wa bande wa eh hayikuvuga yabaye umukwe reka nakwemeza kumwe mwe ntacyo mupfana da yitwa zero ntekereza ko wenda nkuko nasoma bitekereza nanjye niko mbyibaza kuko abanyamakuru kuki bahavuye bugacya mu gitondo ngo zero akaza we kuko atagira n'isoni ubwo yaragiye kureba sheri wabo amavido nayabonye nanjye natwe twari twanze kubyemera Sumaya nyine anyereka amavido yabafatishije telefone arayaduha turareba yarayanyohereje arambwira ati reba urwego bigeze safi rwose yazanye nuze yazanye zera gutya muzana noneho ariko turi kuganira nuze Sumaya nibwo yavuze ati mfashe uwo mwanzuro none se mu by'ukuri wowe niwe warabashije kuganira na Sumaya yenda byanze bikunze niba araguhamagaye hari icyo mwaganiriye hari n'ikiba yambwiraga agahinda ke n'abo banyamakuru ba ukuntu yabonye bamugeraho warabihuza ko bafitanye naho bihuriye n'ibya safi na zera amwe ati kuki baje uyu munsi bugacya nkabona zera nawe arahageze uburyo yahageze numvishe butangaje yego se buriya yaragiye ariko yaragiye kureba umugabo we kandi wumva numvise bavuga ngo noze niwe wamuhamagaye karamuzana ni nyamugabo wabo wamuhamagaye ubwo rero Sumaya baraguhamagaye ni yarampamagaye anganyira ibibazo byose afite ariko afite n'agahinda ambwira ngo arashaka no kugenda urabizi ko amaze igihe yambwira ati ngiye mama dogo ndagiye urugo rurandambiye yari kubwira nanjye natwe yari yabitubwiye ngira ngo ari gukina nawe yari guhamagara kugira ngo agiye kugenda noneho namikina ubundi nageragezaga no kumwinginga agapfa kunyumvira ariko kuri iki gihe ntabwo yigeze anyumvira narayimbwira arambwira ati ibyo bintu wabimbwiye inshuro nyinshi zitabarika kandi narakubashye ndagerageza ariko bigeze birenze intekerezo zanjye ubundi narakubahaga nkabyumva kuko wenda yanagendaga nkumva izo nkuru cyangwa nkabona amafoto n'amavideo ariko bitansanze muri uru rugo narindimo ubwo rero bigeze ubwo umuntu azana umugore mu rugo rurimo undi mugore nta gisigaye ngenda mutaye ndagiye ndamwinginga arambwira ati oya nawe ari wowe ntiwabishobora nese niho namubwiye ko basiga yenda ukamubwira ati yenda Sumaya yihangane wasanga yenda umuntu wasanga ni mu mutwe wenda bitameze neza nkuko dukeka ko arwaye arambwira ati se arwaye ate mamudo umurwayi nyamurwaye
abasha kurangira umuntu karitsi nk'iyi ya Karembure no muri aha kwedutuye akandamasa niwe hamurangiye ati yaramwihamagariye mwumva arangiranya mukobwa ngo zera ati nawe azayiruka wajyana nawe yabonye nk'ikinombe cya zahabu nawe agenda yiruka ati yaramurangiraga ngo uramanuka uraviramo aha urakataha uraza ati mbona tugezeho ngoba akusobanuranye ibyo bintu umurwaye mu barwaye igihe wabereye ku isi wamenye ninde ati umurwaye ashobora kukubwira none aha hano Karembure mu kanya akavuga ahandi akabivanga ataka umuntu uranga utuyira two muri karitsi inyuma y'ibipangu haruguru akahamenya pa k'umuntu ahageze umuntu ati njye nabonye ari muzima ntabwo nabonye ari amayeri n'ibintu yize kugira ngo nyongere ngo ararwaye we na wenda n'abandi nabo bafatanyije n'umukobwa akusaba mugane nanjye njya kuhaza hariya kuko soma yakimara kumuhamagara nyine wajya wanyara umuntu yapfa kugera byoroshye ntabwo apfa kuyakwanga n'umuntu byoroshye nabo yatekose nanjye nenze gukatakata ndakatakata ariko none twibaza se wasanga koko mugane uriya mukobwa yenda yaramuruzi none akaba yaramuruzi yenda akaba ari wagirira inuze none se ubwenge bwe bufite telekomande abukoresha ku buryo we wita bukora bwagera ku bandi bugakwana ni ukuri rero ngiye reka nkwereke arakemangwa ko ashobora kuba ataroze wenda ari andi mayeri none se sumaya yanzuye ko koko sha sumaya none ukuntu ameze yanzuye kugenda ubu ntacyo ntakoze naramwinginze muvugisha amasaha agera muri atatu ane arambwira ati mpamvu wangira inama bishoboka waratuzwe kubera ajya ariko aho bigeze oya ntabwo ngiye kujya ndara ku buriri bumwe n'abandi bagore ntabwo nzajya nicara sindi insina ngufi umuntu wese aza akajugunyaho ati mugani w'abantu ko nanjye nkiri muto ubu ndi mubi cyane utazabona undi muntu umwihangana ngo amukunda tereka ngende wenda ubu nzashaka ubundi buzima naramwinginze arambwira ati umwanzuro wanjye ni uko nzagenda ati ahubwo nkeneye kugutuma kuri mama werakubwira ngo akeneye kugutuma yampaye mesaje ngo nzaha mama we ni no mpamvu nese ntekeza kuhamagara urabizi ko mama we nubwo tuvukana tutahura hatabonetse undi muntu witambikamo hagati kimbabaza ni uburyo safi yanteranyije na mukuru wanjye urabizi ntabonetse undi muntu sinagera kuri mama sumaye nk'abantu nkengere nanjye rero hari ibintu abantu bajya bavuga ngo mba byancanze rwose ibintu aho bigeze none nta muntu wabibonera gusobanura sumaya yanzuye ko agiye kugenda ati iyo mbirebye ati ari bari abanyamakuru baje nkeka hari icyo abiziho ari zera si nimba bigeze ubwo atinyuka kumuzana hano nawe agatinyuka kuhaza waranakubwira ati nyine yari yaje kumwereka aho bazasigara nanjye nagiye reka da yari yaje kureba umugabo w'aho atuye aho bazasigarana rero reka mbabise ngende ntaho ubuzima butaba nzashaka ubundi nabo bakomeze ubwabo ntamwinginze yanze pe yampaye mesaje ndi buhe mama we ningira amahirwe nkamubona nawe mama we ejo twari twaraganiriye nyine kuko twari twaketse ko yenda twari twaketse ko uriya zera yenda yaba ari gutumwa na nawe twaraganira aransembera abaga ko bataziranye ariko noneho tugiye kuganira mbona aje basuhuzanya basomanye nk'abantu baziranye ntabwo baziranye baratsemba ngo ntabwo baziranye ugatekereza ko baba bagira ngo bateze akavuyo se bashwane simbizi nawe ati se niba bamuguriye ahubwo ati genda ushwanishe bariya bantu ntibigende neza ntabwo tuganiriye niba ari nabo baba ari abagome tuganire baransembera bavuga ati reka nta hantu na hamwe tuziranye aho mwamutubeshyeye na mama we turaganira ndabimubazaho nawe aravuga ati reka nawe ati rero ubwo warumamagaye ndavuga ati ubwo wamamagaye ndamuhamagara nawe ati koko ubu niwe twari dushigaje kumva amakuru ye icyo nyine cyo sumaya kuganirije ntabwo nashyigikiye ko sumaya ava mu rugo ngo agende ni amaburakindi ndetse ko ntagenda ngo amuzirike kandi urwego bigeze buriya pa bigeze ku rwego umugabo azana undi mugore aho ngaho amuhamagara aseka yishimye kandi wowe muri kumwe ubona ngo yarabaye ipanshi ipanshi sibasha kurangira umuntu akayigeraho yanahagera ukabona arasusurutse araganira cyangwa ati uyu muntu ntabwo ari ikibazo cy'uburwayi ukaba wenda yaba yarahaze suma yavuga ati reka nigire ahandi ku rundi ruhande nyine arebe ngo banakize batamutera akize batamutera na siteresi bamuharaye ariko hari umukobwa duherutse kuganira uziranye na zera ari nacyo nyine ashaka ko yenda ni uko nyine gusoma yatsembye nyine n'ejo bundi namuhamagaye ntiyabasha kwitaba
ngira ngo nyine ashobora kuba nayo umugani yarahise aturakarira twese umukobwa yahise aravuga ati ngiye zera ndamuzi ajya atwara abantu akabigenza kuriya kandi noneho ngo ikibi kiwe ngiye gutandukanyije n'umunuzi wawe ntanubwo akugumana rero nazatajugunye n'abandi yongera kuvana noneho n'abati se uwaganiriza kuganiriza ukaganiriza suma y'agahindura umwanzuro wo kugenda yenda tugashakisha ubufasha tukareba ko twavuza safi noneho yenda tukareba ko byakomeza akora abana abikora yaba ari umwana gutabikoresha yaba ari kumwe n'umuntu akaba muzima uwo mukobwa rwose umuntu akongera akaba nk'umusazi ngira ngo abantu bose badukurikira kuri TV rwose barabibonye uwo mukobwa yaraje abituvira umuzi turabati se noneho uwo mukobwa yari afite umusheri nawe ni zera mutwara gutyo yenda sumaya nuko yenda sinzi ubwo rero namuhamagaye niyitaba yenda ugasanga yarasakubitiraho n'uburakari n'ibiki n'ibiki ari mu gahinda ari muri stress aravanzwe mu mutwe ntabwo wapfa ntabwo na telefone umenya yaranayijugunye kumubona nanjye n'ejo narayimuhamagaye yaramvugisha nyuma ndamuvugisha ndamubura avuga ko yampaye mesaje ngomba kuyiha mama we wenda nimba bisaba ko umuntu azajya kumureba simbizi none si ubwo nanone ubwo yivanzemo ibyo by'uwo mukobwa sinzi ko azapfa ntabwo nzi ko yabyumva nka data oke rero ni umwana mwiza agiye mubwiye arabyemera rwose naramubwiye ati ejo bundi twari twaganiriye na wenyine kuko yari aje turaganira wumva se afite ikintu abyumvaho nanjye namuhamagaye rero namubwiye ati rwose uno munsi uze tugire yanangemere nari ifite ifite se umuntu udashaka kumva ko umwana we amerewe nabi shaho kandi yamuhamagaye noneho azenda umugeze iyo mesaje yenda wasanga ari na nziza sima yaguhaye nyine tukumva ukuntu ibintu bimeze ndayimugezaho nyine uko ayakira ni uko ayishaka ari ko ayakira n'ubundi ntayimuhaye yazavuga ngo nabyo nigeze mubwira kandi ngewe